Amaturu namule namuhere yubuntu nibiryari imana Nashaka amafaranga 36 namuhaye mu ntoki aya maturu Uyu mujinyu musaza umutima ni nyuma yo gufatana mu mashati n'umugabo ngo wari waramwinjije witwa Shadad ushinzwe amazgare avanya bwo guherekeza gatsata ngo nyuma yuko amusenye urugo akaza akamumwinjira nyuma akaza kumuguza amafaranga 600,000 bamaranye igihe kingana n'icyumweru babana ngo agahita akuramo ake karenge akagenda ntiyongere kumubona ngo ubundi akirwa abwira abantu ko ngo ari umwibambazaho ibyatumye gitangaza Ange afata umwanzuro wo kuza kwishyuriza uyu mugabo mu kazi asanzwe akora ku security njye umugabo yarampamagaye yakwana n'umugabo wiwanje arangije umugabo wiwanje amwirukanisha ku kazi akimara kumwirukanisha ku kazi asikara mu kazi arangije gusikara mu kazi umugabo wanje bangombwa ko dutandukana turangije gutandukana umugabo aranyiyegereza akimara kunyiyegereza ubujya kiyaje akaba no mu rugo mfite n'umukozi ubihano ndangije umugabo nibwo yagwa yarampamagara arambwira ati ndashaka amafaranga 600,000 nguriza n'intembwa kuri 30 nzaguha amafaranga ndayaza n'amafaranga ari kumwe na mugenzi wiwe cyane rwose yarabaye umwinjiri wanjye Mwamusanga igihe wanjye ncuruza akabari hacuruza n'ibintu byo kurya umugabo narayazanye ntamuhereza yaraye iwanjye arangije ejo bundi navuga ati ese ko nshaka amafaranga ambwira ati nzaguha ku wa gatandatu ndatuza arambwira ati ku wa gatandatu sinyabonye ati nzaguha ku wa kabiri nimugoroba njye mvuye mu kazi muhamagaranga gufata telefone ejo nibwo yagiye ngo kanyenyomba avuga uburyo ki ngo njye ngo ndinda ngo mwishinzaho ndo nkamwigurishaho ndangije navuga ati rero ndashaka amafaranga yanjye 600,000 nibwo nje hano mu gitondo ndavuga ati sa mugabe wambaye ukampa amafaranga yanjye 600,000 konya keneye arambwira ngo ntabwo ndi sakongo nta nubwo nicuruza urabyumva neza kandi yarabaye umwinjiri wanjye ndangije ndatuza nkimara gutuza nibwo mfashe reba n'ahandi y'urwara njyewe nta mafaranga yanjye 600,000 nta nicyo nicuruza baranye y'icyumweru akazi ataha iwanjye ku manywa adakora hano ku cyumweru ataha iwanjye ntabwo nagwanye nawe ndamwishyize warambwira ngo aramvuna reba n'ahandi y'urwanda reba n'ahandi anize Bamwe mu bakora akazi ko gutwara amagare bavuga ko ibyo Shadad yakoze abasebeje ngo kuko bidakwiye gukorwa n'umuntu nk'uyu wakagombye kubabera icyitegererezo yararaga mu nzu kandi umugore yishyura arangije aramurogora ntiyanamwishyura ibihumbi 600,000 ni amafaranga menshi umuntu azakirirwa hano muri maka yamwishyura amafaranga ye ni umusekirite ahagarariye amagare namuha ibihumbi 600,000 birangire sibo ubundi niba amaturu yaramuriye amaturu nk'atanu ariko ntabwo kukamwishyuza namuriye 600,000 bihuriremo kuko ntabwo yarahahaga amukubite 300,000 byonyine bahuriza bose amaturu namure namuhereye ubuntu n'ibiryari ndashaka amafaranga 36 namuhaye mu ntoki aya abaze ku ituru umugabo yagwamo n'ituru yawe barakurisenye Wese niba baramara nk'icyumweru kandi turi ari bibiri urumva icyumweru cyose turi turu Sadati urumva ari kudusabya nk'umuyobozi wacu ni ibintu byumvikana kudusabya nk'umuyobozi wacu nimba tubyuka dukora kandi n'umuntu wacu ni n'umusore mugenzi wacu ugasanga n'ibintu ntabwo byumvikana ubu turasabye n'ibintu aradusabije nk'inkuru ije igiye kujyana hose kumvikana Sadati biraba ko muri gitondo ni ikibazo gikomeye cyane Ibyari ni banyonzi bakunda gahunda kandi inyana ari iya mweru baba bafite aho bikomoka mbese umusekirite yashaka gukunda gahunda nawe wakoze ntuyikunde aradusoreje cyane abandi mu matamatama bati nta mugabo w'umwinjira n'ubundi yakagombye kuba kabarore bitewe no gusenyera umugabo mugenzi we twifuje kumenya nimba koko Shadad yaba yarabaye umwinjira muri uru rugo agasenya urugo rw'umugabo mugenzi we agikubita amaso itangazamakuru afumya amakizwa n'amaguru do yambutse umuhanda do uriya wirutse
Ni mu gihe gitangaza we avuga ko azakomeza gusaba kurenganurwa ngo kukajya no ku biro bya koperative uyu Shadadi abarizwamo ngo agasanga perezida baramwirukanye ngo wasigaye mu buyobozi nawe agaterera agati mu ryinyo ntashake kugira icyo amufasha ngo ariko nibikomeza gutya ziyambaza inzego bwite za leta abe yabasha guhabwa uburenganzira bwe ngo kuko ibihumbi bitandatu nawe yabimuhaye byamuvunye. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Manishimwe Jerime kimwe na bagenzi be abandi bamwe mu rubyiruko mu karere ka Huye mu murenge wa Tumba bavuga yuko ngo mu mwaka wa 2020 bishyize hamwe maze biga imishinga yabateza imbere aho ngo baje gukora imishinga yo kuzaza bakora amasabune ari mu bwoko bwinshi butandukanye. Iyi sabune ngo batangiye gukora ngo zaje gukundwa ndetse ngo zitangira no gucuruzwa ku masoko nyuma ariko ngo baza gutekerwa imitwe n'abagabo bagera kuri batatu uri imbere akaba yitwa Viseni Masabo ngo waje abwira yuko ngo yabafasha gucuruza isabune maze ngo zikajya ku masoko. Uyu mugabo ngo yaje gucuruza zimwe mu isabune bari bamuhaye ubundi nyuma ngaza kwitira bimwe mu bikorwa uru rubyiruko rwakoreraga muri aka karere ka Huye. Ibyaje kurangira abagabo bajyanye uru rubyiruko mu manza kugeza naho ngo baje gufatira bimwe mu bikoresho byabo bakoreshaga ndetse n'amaprodu atandukanye yifashishwaga mu kwiga gukora izisabune ngo byose biza gufatirwa n'umuhesha w'inyiko witwa Ngiriyo Nsanga Abdul Karim. Kuri ubu uru rubyiruko kaba ari we rurugutunga gatoki kubera akomeje guteza cyamunara adakurikije imyanzuro y'inkiko. Twaje gukora umushinga uraguka dukora amaproduit meza abantu barayakunda ku isoko biba ngombwa ko hari abantu bifuza ko bakorana natwe ku bijyanye no gucuruza. Baraje baravuga ko bashaka ko bacuruza isabune zacu bakazikwirakwiza hose tugirana amasezerano. Hari amafaranga bazanye kugira ngo dutangire miliyoni 23 ariko kuva icyo gihe twakoranye amezi nk'atatu gusa baraze bafunga uruganda rwose. Njya hanini nashyiramo umuhesha w'inkiko witwa Abdul Karim kuko ibyo yaje gukora byose ubona ko nta bumenyi yari abifitiye n'ibyo yafatiriye ntago yabyanditse neza nk'umuntu z'iby'uruganda. Aba njyewe shingiye kuko yanandindishaga ibintu ngo ni njyewe ngo yabonye anyita umugore wa Imana idufashe Jeremy nkamubwira ariko ntiturasezerana ku buryo wanjyana njye mu bintu by'inkiko akambwira ko yasabye ngo umukuru w'umudugudu impapuro nkaba nsanga amasezerano twagirana na Imana idufashe Jeremy nk'umugore n'umugabo atajya gusabwa umukuru w'umudugudu. Noneho batangiye kuza kumufungira ntiyarabaye akinyishyuye baje kumufungurira nanone ndavuga nti buriya ubuzima buzakomeza dukomeze rwose tubane neza ajya nyishyura neza mbona ibintu birahindutse. Uyu Jeremy kimwe na bagenzi barasaba inzego z'ubutabera ngo kuba zabatabara mu maguru mashya maze ngo haba uyu muhesha w'inyiko ndetse ngo na Viseni Masabo bagakurikiranwa n'inzego z'ubutabera bitewe n'uko ngo ibyo babakoreye ari agahomamunwa gakomeye. Bagutabarwa rwose ubutabera na perezida wa Repubulika nawe afite kurenganura abantu barengana turamwitabaje nk'umubyeyi wacu twese tureba. Fashe twarakoze ibicuruzwa tukabigemurira kampani tukwatumaze umwaka wose tudakora nifuza yuko urukiko rwareba ibyo bintu twagemuye bakabigenera agaciro bakaba babizana amafaranga nk'uko byari mu masezerano tukabara inyungu yabyo cyaba ngombwa tugakomeza cyangwa se tugahagara. Ikintu dusaba Minisiteri y'Ubutabera cyangwa Perezida wa Repubulika cyangwa Minisiteri ushinjwe ubucamanza mu Rwanda ushinjwe inkiko aramutse arebye iki kibazo twagize twifuza ko yaturenganura agafungura uruganda rwacu tugakomeza gukora kuko niyo yaba ari ibibazo byabaye hagati ya bosi w'uruganda babikemura mu zindi nzira ariko bakareka uruganda rugakora urubyiruko rwakomeza rukabona imirimo.
Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone avugana na Masabo Viseni maze tumubaza ku byo bamutunga hagatoki mu kwishongora kwinshi avuga ko ngo twebwe tudakwiye kugira icyo tumubaza kuko ngo tutari ubutabera none se ni ubutabera njyewe ndi kukubaza nk'umunyamakuru Ibi byaje gutuma umunyamakuru BTN TV anavugisha umuhesha w'inkiko Ngiriho Nsanga Abdul Karim maze tumubaza icyo ashingira akomeje guteza imitungo maze avuga ko ibyo ari gukora ari imyanzuro yawe n'urukiko ndetse yemeza ko ngo ahubwo n'indi mitungo yo gushakishwa kugira ngo itezwe cyamunara Impamvu nimo arateza imitungo ye nuko ari ibyemezo by'urukiko Neza umwenda Nandu fasheje Jeremy abiremo ubifuna sabuzensa ntabwo ivyo namaze gufatira zavuyemo ubwo bwisho bafite ishinga no kuyishakisha ashobotse hose iyo maze kuyibona nishyira ku isoko ngahiteza cyamunara kugira ngo ubwa bwishyu urukiko rwemeje buboneke twagerageje kuvugisha umuvugizi w'urwego rw'inkiko mu Rwanda ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugezana n'ubu ntago aratwitaba ye yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru hirya no hino mu Rwanda hakomeje kumvikana ikibazo nk'iki cy'abahesha b'inkiko kunze gutunga agatoki na bamwe mu baturage tubariza inshingano bashinzwe maze bagateza cyamunara imitungo ya bamwe mu baturage rimwe na rimwe bakabacura no mu manza zidakwiye kandi hagakwiye kubahirizwa byakozwe n'imyanzuro ya vuye mu nkiko uyu muhesha w'inkiko ukomeje guteza cyamunara imwe mu mitungo yabo kandi bo bakavuga ko ngo ibyo bakomeje guterezwa cyamunara nyiranyijwe n'imyanzuro yavuye mu nkiko iyi BTN TV ngindi Mahoro Samson ahandi ndi mu karere ka Huye ndi mu murenge wa Tumba mu ntara y'Amajyepfo